yo aba VIP akariba murakazi Angelina abakobwa bose bitwa Angelina ahantu muri nizere ko mufite banki nziza ibabikira amafaranga. Keri uyu munsi ni ikiganiro cya finances ntabwo ari ikiganiro kujya ubizanye ibintu by'abakobwa ariko nanjye mbabwiye ko bagomba kuba bafite banki nziza. Okay, uyu munsi turazaganira ku kise. Hello aba VIP mumeze neza rero, so turanezerewe cyane aba VIP nkuko mumaze kubimenyera. Iyi ni aba VIP show twabwiye ko tuzatubaha ibiganiro bibiri buri cyumweru, cyane cyane muri iyi minsi turimo turafokasinga ku kintu cyitwa amafaranga. Ariko duhora dufokasinga ku mafaranga. Iyi show niyo show nyine tuba tuganira ku bintu bijyanye n'amafaranga cyane, uko bayabika, uko bayashura, aho bayakura cyane. Urumva ibintu by'urushako cyangwa ibintu by'iyokamana twe ntago tubirimo. Okay, ibyo vraiment ntabwo ndibaza ko turi aba expert. Ariko dufite icyo twabivugaho nacyo. Dufite icyo twabivuga ariko ntago turi aba expert. Donc dufite icyo twabivugaho kabisa. Batazatwitiranya. So duhere mu mizi. Ubundi banki ni iki? Kubera iki ngewe nk'umuturage usanzwe ukorera amafaranga kuki nkeneye banki? Ahubwo subi inyuma gato no kuvuga ngo iki kiganiro impamvu kiri very very important cyangwa se gifite akamaro cyane. Nkubwiye ubu nona akubwira ngo impa amafaranga yawe nyakubikire, ntago wasiranse imwe ikomeye cyane yuko ahantu nkubitse amafaranga ntabwo ntuzayabura. Ariko nanjye nkakwishyuza, sibyo, nkakwishyuza kuba uriho kuba nkubikiye amafaranga makeya, nkajya kwishyuza. Hama kandi cya gatatu nkahita ngena amafaranga nkayashora. Kandi wambwiye ko n'ingaruka nzayasanga. Hatagena nkayashora ngiye nkabanyakoresha business zanjye nyakubikiye kandi nanakwishyuza. Ibyo ntubabyemera? Uzi ko ubishyize mu bwenge nta muntu wabyemera. Ni scam. Ndabona ni scam. So nuko banki zikora. Impamvu nashaka vuba banze mvuge gatoyi ku cyiza cya banki, impamvu tugomba kugira banki. Hama mvuge n'ukuntu na business ya banking ikora. Vavu. Ubundi cyiza cya banki cyane cya mbere security cyangwa se convenience. Ruvuga ngo kuba mfite amafaranga yanjye nkayashira ahantu nzi ko hari security nyafite munsi y'matera, abajura ntibazaza n'iki byose. Icyo ni ikintu cya mbere. Cya kabiri ni ukuba byibuze mvuga ngo aha hantu bashobora kuzama access ku ideni. Mu gihe nzakenera amafaranga menshi nzabona access ku ideni. Ariko usibye ko icyo kintu cya kabiri abantu benshi batanigitekereza. Icya gatatu ushobora no kuvuga ni wenda kiri cyiza cya banki, ni kuvuga ngo nko muri business cyane ko ufite business ni byiza ko ufite banki kuko ubona ugira icyo twita record keeping, ubona ukuntu amafaranga yinjiye nuko asohotse. Byibuze ushobora kugenda ukavuga uti bank statement utima uko amafaranga yanjye yose yinjiye nuko asohoka umwaka wose ukabibona. Banki kugira ngo bisobanukirwe neza zinjiriza ahantu habiri. Ahantu hambere banki zinjiriza ni muri fees. Donc baba bagukata amafaranga bambikije ibihumbi 100 buri kwezi. Buri uzarebe hari agafizi bagenda bakuraho, sibyo, nuko zinjiza amafaranga cyangwa zikaninjiza amafaranga muri fees. Tuvuye ngo bakakuba baguhana nk'iwi watinze kwishyura, hari amafizi agenda ku asa gutyo. Ariko buri business ya banki cyane ishingiye ahandi hantu habiri. Kabiri ni kuri interest. Baragenda bagafata ya mafaranga wabahaye, ya mafaranga twabahaye bakaya hide n'undi muntu. Sibyo, ni ukuvuga ngo uwo muntu roba yahaye ideni bakamuca interest. Hano mu Rwanda 17, 18 cyangwa se 20%. Sibyo ngo bafata rya jana ryo wabahaye bakarifata bakariha undi muntu, ha mu undi muntu akajya bayijana akabajana 20. Sibyo, no vuga ngo wowe bakaba bazaguha bazagusoza rya jana ryawe bana gukase byuza 3 kuko bakubiki. Se bo baravuga 97. Hanyuma ayabo niyo bacuruje babonye 120. So basigaranye 20 ku 3 bagukase bafite nka 23.
kandi ibihumbi 100 bahewa mugabo byari ibyanjye bo nta mafaranga n'ibyawe bamuhaye. Ubundi buryo bwa nyuma noneho banki zikorana business ziri investing shobora gufata amafaranga zigenda zigakubita muri stock market cyangwa zigakubita muri bond market cyangwa se zikaba zashira mu kindi kintu cyunguka. Tujye tubona imishinga ngiri sponsored by banki runaka. So icyo gihe bari umushinga w'iyo banki cyane kandi umushinga uba wayifashije kugira ngo ikore kuba ukoresha amafaranga yawe. niyo mpamvu reka mabwize kuri VIP. Niyo mpamvu kwisi ikintu cya mbere nanga kwisi mwisi ya business, ikintu cya mbere nanga kwisi mwisi ya business ni customer care itari nziza mu mabanki. Ko bari abantu iyo bari bazi yuko impamvu bica aho ngaho ni impamvu bafite akazi n'amafaranga ubitsayo kandi bakayakoramo business kandi barangiza bakanagukata kuba bayakubiki hamukaza umuntu bambwira ngo tegeza ara ku murongo di so nyuma y'ikiganiro mve pese nkuriki byibuze basi none abitsa muri banki kora ko hari security ko bari ko hari track record basubuzi n'ukuntu ayo mafaranga nushiramo 100 uzayakura mu yongere kandi kaba win-win. Nabo bacuruza bakunguka ibaze bungutse 20% iyo mafaranga wabahaye basi baguhayemo 3 cyangwa 5 Nese coach ni gute noneho ngewe ngira produit cyangwa akamaro ka banki muri business yanjye? Ni gute ngewe banki noneho kwirimo byaza umusaruro amafaranga yanjye? Ni gute ngewe nayibyaza umusaruro nanjye? Right. Bikaba win-win situation, ntibe iyo lose win situation aho bankata amafaranga kandi bo barimo barayacuruza bakunga. Hari izo bita commercial banks, ibintu bya banki binini. Okay, muri Amerika dufite Wells Fargo, dufite Bank of America, dufite ibira bintu binini, ibintu bya TD Banks n'izindi. Hano muri Kigali dufite za BK, dufite za Access, all these banks zikora sibyo. Haba tukagira bank ziba ziri hagati na hagati. Arizo community bank usanga ari nka bank yes iri commercial ariko iri mid size ni ntoyi. Okay, yo wabasha kubona yuko tuvuge ntiri mu gihugu hose cyangwa se ni donc di bank iri mid size. Hanyuma munsi akaza credit union. Credit union rero nizo na comparing wenda tuvuge nka microfinance sibyo hano. Mu Rwanda ho numvise ko mufite n'izindi twa sako turaza kubijyamo neza z'abaturage wenda. So umva rero ikintu hangaha gikomeye abantu bankurikira bazi nanjye niko nari mbizi by the way kera naratangira kumenya ibya finances nari nzi ko uko ubitsa muri banki ikomeye niko nawo urenze. Ukareba ati uzi kandi nk'abafana ba Arsenal twareba ukabona iz banki yitwa Barclays. Dufite akaga Barclays Premier League tuyiri bakora twarega Premier League tukavuga uti mbikije Barclays ndibuka tugira Bugande kujya kwigayo gatoya narahise mfungura konti je muri Barclays. Batari kintu gikomeye ziriya banki nini zigira n'amafizi manini usanga products bofaringa nta zawe zirimo. So usanga smaller banks zigira ama loan programs meza kandi ugasanga bayaguha byihuse. Icya kabiri usanga fees baguca buri kwezi ziri hasi cyane. Icya gatatu ugasanga kinakomeye ari aho nuvuga ati ni gute nabyaza umusaruro bank usanga zifite n'ama programs y'ama savings account. So nsuje kibazo cyawe rero ni gute na ufite business nabyaza bank umusaruro ngiye ni nk'ubyo nkora. Ngewe buri konti yanjye yose ya business igomba kuba ishira muri CD, igomba kuba cyangwa ishira muri bond. Nuvuga ngo igomba kuba itishira amafaranga muri bond, ibond inyungukira amafaranga runaka cyangwa ikashira muri CD cyangwa muri compte bloqué yige runaka kugira ngo amafaranga byuzo wa 3, 6, 8 kwijana. So nuvuga ngo byenze bikunze nuko ku mafaranga yanjye abitse. So abantu bari hanze muri diaspora ho hari na flexible account twa money market sizire hano zihari. Money market noneho zo zikora nka savings nka checking icyarimo. Ku buryo ushobora gushira amafaranga atari bloke ariko bakanakubukira. So bukuno babara bagenda babara interest ku munsi. Nuvuga ngo arimo ku munsi ne interest ubona kuri uwo munsi. So ngo nimba yamaramo cyane nta interest nyinshi nawo. Umuntu vraiment ushaka understanding kuko rero ngizwe ikintu cyitwa cyo gutera imbere. Ugomba guha agaciro ifaranga ryose uko ryabaringana.
nta muntu n'umwe hari igihe abantu babaze ngo bakire ngo ntabwo bakunda amafaranga cyangwa se ntabwo bagize ikintu ahubwo barayubaha amafaranga bubaha ifaranga ryose actually ugomba kumenya ko ibyo bitatu bagutwara hari ukuntu habigaruza, so it's very very important. So to me abo bantu bose navuga reka bajye muri mid size bank itari nini cyane nka microfinance. Kubera iki icyambere usanga icyo umuntu wese agomba kureba cyane cyane ntrobizi kwicare kuri n'abantu bakiri bato iza bifite fees ziri hasi baguca buri kwezi for sure. Iki ni icyambere. Icya kabiri iza ifite good customer service, nuko kuko n'abantu ubona manager bayicaye hariya, director bayicaye hariya, ubu n'abantu ubona icyaki ni kintu utazigera hari banki winjiramo abantu bose bayikora bakabura babona uduzigera ubona ntuzi. So urango nukugiye buri munsi bazakubenya bazakubona kandi relationship ni nziza nayo ituma ejo nukenera akadeni ka 200,000 ka 300,000 nibo bafite iki ubushobozi bwo kubisinya. Uko banki igenda iba nini niko igenda iba centralized ku buryo ushobora gusanga rero ngwiza ukuri ushobora gusanga nka director wa branch cyangwa manager wa branch nko muri banki nini nka Bank of America cyangwa se ikintu nka Beka arushwa imbaraga kuri n'umuntu uri kurigisha mu kabanki gato uriya umufukosa amurusha amafaranga n'iki n'umushahara, ariko uriya mu branch manager nta kintu yakumarira. Ni ukuvuga ngo icyose wamusaba umubwira iti nkurize fees nkore arinda gutelefona hejuru ari ibintu byinshi agomba gucamo hari department cyane mu gihe mu kabanki gatoya ashobora guhita agahita ajya kubaza barajya cyangwa directeur bakabikemura.